Ni iki mahanga ko twabonanye uyobewe n'iki? Databuja, hariya ku muhanda munini hari undi muntu ufite ibintu by'igiciro. Nakubazaga niba ushobora kubigura. Ngewe Nyangezi nakwitesha ibintu by'igiciro ngo ni ibiki? Nizeye ko umugore wawe atagira amagambo. Mbwira, ari hirya hariya ntabwo twumva. Ashishindikanya, sinari nzi ko ugura na zahabu. Mbese ni zahabu? Ngo ingana iki sha? Ni nyinshi rwose. Urabizi rwose, sinjya nguhamagarira ubusa. Uwo muntu ntagende, urumva? Mwe muntegereje hariya hirya ku ruganda rwanjye, ndaje. Harya nahagana hehe? Dore birashoboka se ko hari umuntu waba utazi aho uruganda rwa Nyangezi rukora imyenda ruba koko? Yewe. Dore. Mbabarire, burya mpamenya iyo nturutse ku isoko. Dore komeza uyu muhanda muto, nugera aho uhurira n'umunini wambwiye ko uhazi, urabona ikigo kinini cyanditseho izina ryanjye Nyangezi. Yewe, reka njye guturuka ku isoko bitaza kundushya. Shari kurinjiji koko, umenye utumenyana n'abaforoderi ute koko, umuntu winjije ubigeza? Databuja se, burya wagize ngo harayoberwa umwuga umutunze. Ngaho genda, aho ugera ukabona izina ryanjye uhagararaho. Yewe, ninyura ku isoko ndahamenya. Handitse ngo Nyangezi Textile Industry. Ese nize shaha, ibyo ni ibyo bifaransa umbwira ntabwo mubyumva rwose, ibyo ugerekaho burya ni ibyubahiro baba bampa, kuko njye ntabyo nzi, kuko nikiriye gusa. Cyakora databuja, ntutinde. Uwo muntu yambwiye ko yihuta. Nanjye ntugire mfite inkeke inyota. nk'umuntu, ntugire inkeke nk'umuntu. Inyota rwose. Mu kanya gato ndaba nkugizeho rwose. Yego, naho mu kanya rero. Ye, nibyo. Ngaho ube wiriwe, ndaje rwose. Niko Nyange. Ko n'ubu ushaka kwigendera ntacyo ushubije ku byo nakubajije? Se watwumvise? Ariko Nyange, uterwa n'iki kutanyizera? Wa mugore we rwose, nk'ubwo urambaza iki? Wimbwira unkanika, sinzihanganira kubana nawe utanyizera. Kugira ngo se ninkwize yanjye nguterura ngo uteteshe narakubyaye? Winyishongoraho di, ndashaka kumenya inkomoko y'igihu cy'amayobera gitwikiriye imibereho yawe. Yambaye nkambara ushumpatsi, niko kanara ni ngo ukinga kiguteye guhangayika. Imyifatire yawe nyereka ko wiyuburuye, ariko wataye umubiri mubi, umutima mubi urawuhamana. Wa mugore we, urantukira iki? Singututse, ndashaka ko umbwiza ukuri. Niko, ko wicara wikeka, wabayeho ute mbere y'uko tumenyana? Ibyo se birakureba? Birandeba nyine. Uko nabayeho kose, ko ngutunze urantunze. Ntugashake kungira injiji di, nemeye kubana nawe ngomba no kukumenya. Sinumva rwose ikintu ushaka kugeraho. Naba nari umwicanyi, igisambo, umukene se ntigitumye ntagukamira? Njye sinshaka unkamira unkanira, mfite ibimenyetso byinshi bingaragariza ko wari undi wundi mbere y'uko uba uwo uriwe. Ibimenyetso? Ibimenyetso ki? Impapuro nabonye mu ivarisi yacu zangaragarije ko wigeze andi mazina, kandi ko ufitanye amabanga n'abantu b'inkozi z'ibibi. Urangenzura se? Wowe ufite uburenganzira bwo kungenzura? Sinkugenzura. None? Ndashaka kumenya di, ngo ndusheho kukwizera. Ubwo wasanze waribeshye, ntugikeneye wenda kubana nanjye, sinkubwiye ngo unyihambireho, ushatse wagenda. Oya, windakarira, nta mutima mubi ngufitiye da. Oya rwose, aho kungerageza bene ako kageni ushobora kwigendera, ntagihe wataye, uracyari na mutoya ahubwo. Nyange, sinkugerageza, ndashaka kubana nawe duhuje imitima, kandi ntawikeka undi. Nanjye nari nagushatse ngira ngo tubane. Ko witwaga Mugiraneza se, izina rya Nyangezi warikuye he? Use ko banyita Nyangomoke, sindi Nyangezi? Ibyo byo nzi impamvu yabyo, ngo ni ugutsinda abakungu. Ariko umbabarire, ntunyumve nabi da. Ndakumvira iki nabi? Hari wese ko ngo abakize ntawe utuvuga mu gitondo. Ariko ibyo ntaho bihuriye no kuba waritwaga Mugiraneza none ukaba witwa Nyangezi. Umva wa mugore we, kuko kera nari Mugiraneza, urumva? Izina ryari umuntu niyise Nyangezi ngira ngo nihishe ingorane. Abantu rero bampimba Nyangomoke, bampora ko nikiri. Ariko se watewe n'iki guhindura izina? Nabonye ubuhemu bw'abantu, nabonye kutizerana kwabo, ariko si ibyo byanteye guhindura izina da. Mbese byagenze bite kugira ngo umuntu ukize nkawe ube wowe wishahisha? Wa mugore we, ushaka kumenya ndakwibwira rwose, ariko ibizakurikira ntuzambaze. Nyange, ndagukunda cyane, ariko nagize ubwoba bw'ibintu bibiri nabonye mu ivarisi yacu. Ibyo ubyihoreye, banza umenye ko impamvu yatumye mpindura izina, urumva, ari iya kera cyane. Ariko se byagenze bite? Umva, nizeraga abantu, sinari nzi ko nizeraga kurusha abandi rwose yankorera ibyo yankoreye. Uwo se niwe watumye uhindura izina? Si wararengana, ariko umunsi byose biba yari yamperekeje gukabura amahembe y'inzovu. Ye Nyange! Ariko komeza ute. Ibyo byose utunze wabikuye ku mahembe y'inzovu? Babazwa nuko ndamutse nsubiranye izina nahoranye gusa, urumva, umuntu waneye kurihindura yankurikirana akanyaka ibi byose dutunze. Nyirabyo ninde? Yabiguhaye se bigenze bite? Imbaza menshi ye, tangazwa gusa nuko umunsi mbona ibyo byose ubona dutunze, ubwo twari twajyanye yatashye amepye. Ariko ndumva ntacyo uransobanurira. Mbabarira, abagore muri abagore di. Ntanyizera kwawe dore niko gutuma ntashyira uturubaso ku mubiri. Ibyo ni akazi kawe, nta kindi nkubwira. Umenye gusa ko nkurikiranwe n'umuntu unyishyuza umwenda munini w'ikirenga. Uwo muntu ninde? Abahe? Mva aho mpindurira izina sinongeye kumubona. Ubu aracyagenda ishyamba aho namaze igihe nanjye mwihishe. Ye? Ariko se ubwo wihishiraga iki Nyange? Wari warakoze icyaha ki? Umuntu wari warankijije niwe wari unkurikiranye. Kuki se wanga kumwishyura kandi we yari yaraguhaye byose ku neza? Byose byagenze nk'uko ntari nzi ko mwishywa wanjye yangurana amafaranga akandi akitahira, kandi twari twatabaranye. Niko se Nyange? Ndakumva. Mu ivarisi yacu nabonyemo ikintu kimeze nk'umunzani n'ikindi kimeze nk'inkoni y'icyuma. Niko, ibyo bintu ni ibiki? Wabikuye he? Nikuye aho ikimeze nk'inkoni y'icyuma ntiwagikozeho? Reka da, natinye. Iyo ukoraho urwawe rwari rurangiye. Kunteye ubwoba. Neza. Nyange. Neza, si nkubeshye wagize Imana umenye utazabivuga, urumva? Babimenye nafungwa burundu uba utazavamo. Ntunyishishe, sinkunda kugira amagambo. Iyo ugira uti ntunyishinge, mbere ya byose ndi umugore. Ariko igituma abagabo mutizera abagore ni iki? Ndabizi, ni ukwitanga, ariko ukagira Imana rwose uzihangana uceceke. Kuki se wowe utunga ikintu utinya? Ah, nawe watinyaga. Umenye ko iriya ari imbundira zidasakuza. Ngo iki? Imbundira zidasakuza? Nyabuna hatagira utwumva. None mvuze cyane? Niko se Nyange, mbabarire rwose, uzate kiriya cyago cy'imbunda. Ko wacisha make rwose, iriya mbunda sinahita akamaro yangiriye ndakazi, sinshobora kuyita nyine. Wayikuye hese? Nyange, aho ntiwayicishije abantu? Rwaza Imana rwose, gabanya, gabanya nyabona, gabanya ijwi rwose. Dore nayibonye igihe cy'intambara ya Shikaramu. Ye? Iyi. Kuki se wari warampishe kwitunze? N'ubu ngubu ni ibyago ngize kubimenya ntarakira n'umwenda ndimo kubera rwose. Nyange, iriya mbunda wayitaye niba umwenda wose ugomba kwishyura ari ukuberayo? Umva, ntari nahindura izina, nahoraga mpongera umuntu wari uzi ko nyitunze ngira ngo atazamvamo. Hanyuma se kiriya cyo kimeze nk'umunzani ni iki? Kwa mugore yabuze gukurikirana aha. Ibyo ari byo byose kiriya ntabwo kirusha imbunda ububi. Umva, ntuzamvemo, urumva? Iriya ni imashini ikora amafaranga. Yewe baba Nyagasani we, ndagira nte we? Sinakubwiye gucisha make? Sinakubwiye ko uzankora wa mugore we? Niko Nyange, y'amafaranga y'amakorano baherutse gufata niwe wayakoze? Yega, baramanura none ahangaha nukomeza gutera hejuru. Cisha make. Ahubwo ibyo tubyihorere, urumva? Mbese ubukwe bw'ejo mwabwiteguye mutera? Yewe yewe, numvise abakobwa bavuga ko hari ikitagenda. Ngo ikitagenda? Ngo hari inshuti zatizeye ko zizaza. Ibyo ni akazi ki? Nta kizatuma ejo adasezerana, ntibibaho. Nanjye nabimwemeje rwose. Ahubwo. Ahubwo agiye kohereza uwo mukobwa, ategereje telegaramu. N'ibyo rero umenye ko abategetsi bose barabizi bose. Ejo ntimuzankoze isoni rwose, mwamenye. Reka abakobwa, nawe si umwana. Si uwo mwana w'amugore. Ndabona atakwitesha ndaheranwa. Kudashyingira ndaheranwa n'ubundi ni uguhemuka, umukozi wa banki muzima. Yego, yari akennye ariko. Ibyo ntacyo bivuze, umuntu arakena agakira kimwe n'uko akira agakena. Ndaheranwa aritonda. Itonda rwose. Niba atari ikirura cyambaye uruhu rw'intama. Ndaheranwa ntumukeka amababa rwose, ahubwo tugize Imana zatugeza kuri byinshi. Nanjye ndizera ko ndaheranwa azatugirira akamaro. Umva wa mubyeyi we rwose, nawe na ndaheranwa ndishima, urumva? Menye ko yize mbikubaka kabiri, abonye akazi muri banki ndataraka, ndakubwiza. Ariko ko n'ubu mwizeye cyane none? Nta gitangaza kirimo, ashobora kumpemukira nk'uko abandi bampemukiye. Nari ngize ngo ugiye kuvuga nk'uko wahemukiye abandi. Ariko wa mugore ngo iki? Wa mugore uranshaka wiki aho wandahiye amagambo? Jya, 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 jya. Wera kara twaganiraga da. Urabizi kanara, noneho nkwerurire icyo nagambiriye nzagikora. Ni iki wagambiriye? Tumuka, va mu maso ndiye karungu. Koko, ariko se ni iki? Va mu maso. Bigenze Niba bite? ukunda amagara yawe, genda. Nyange, uwo mujinya ni Yanjye uw'iki? Zikize. Ejo ntuzi ko dufite umunsi mukuru? Va mu maso, nta kindi, icyo ukoze uragikoze, genda. Ko twajyaga inama se uhindutse? Uzankoraho, ndabizi, nta wundi nzazira atari wowe. Ariko se Nyange, kuva aho tubaniye ni ukuvuga ko ntacyo nari nkuziho? Aho nimwumvishanura wa mugore we, ntushaka kamunani urakabona. Ah, nkubwiye ibyo wibwiraga byose urabeshya, tuzabonana, ntugire ngo ni igicucu kirimo imizi kuzimu, tuzabonana byanze bikunze. Mbega umugore, mbega umugore, urabona aho yampereye anyinja nyinja. Uriya mwanya w'umugore icyo mubitse munsi nkizi, uriya mugore ufite amatsiko yo kumenya, arashaka kumenyera iki? Kuko nzamukizwa n'iki? Umuntu umenye ko mfite imbunda n'akamashini gakora amafaranga, uriya mugore umaze kumenya ibanga ry'ubukire bwanjye ntazankoraho koko? Niba tutari tubyaranye nari nkwiye kumwica, ndetse n'ubundi nzamwica, singiye kwihwanya urubyaro. Ariko se turiya twana natugirane dukuze se tukamenya ko ari igihe wishe nyine, byagenda bite? Yewe, reka ndeke ibitekerezo bibi, njya kwigurira zahabu, ndanyura no kwa Ndahiranwa duhane gahunda y'ejo. Reka ngende, ndabona bugiye no kwira, mbona igihe nibugarukire. Mwiriwe. Mwiriwe bako. Yego. Hariya hari umuntu ubashaka. Ushaka? Eh. Nga nzi murebe. Ushaka. Uraho wa mugabo we? Muraho. Ngo niwe unshaka iki gihe? Nje nyakugira imana. Uraturuka he kandi uragenzwe n'iki? Yewe ndaturuka kure, ndashaka icumbi mwana wa. Hano se usanzwe uhazi? Ntabwo nari mpazi. Naze ngurikiye umwari twahuye. Wari wizeye se ko tugucumbikira? Narinze ko mbatekerereza ingorane zanjye mukanyumva. Umva nkubwire, nta cumbi rihari. Niyo kandi ryaba rihari, ntabwo twacumbikiye umuntu tutazi. Ariko mwari mukwiye kumbabarira mubyeyi. Ntiwirirwe wirushye, ntabwo ngucumbikira. Rwose mwambabariye mubyeyi. Kirazira, i Kigali ntawe ucumbikira uwatazi. Yewe ndatiye ko ritagira irenga yoboka, wari ukwiye kumbabarira. Ntibishoboka, erega tuba dufite n'ibyo dutinya. Mwumva aho ndyama gusa, aho ndyama gusa harahagize, nta kindi nkeneye. Urashaka kuvuga iki ubwo? Nzi ko ibiryo by'i Kigali bigoye, mwumva aho ndambika umusaya gusa. Sha, ubwo uzi kuri kwa Nyangezi? Uwo uri we wese ndibyambuza kukubwiza ukuri. Ntabwo rero nivuguruza, ntibishoboka Nyangezi, niko nteye, ntabwo ngucumbikira. Ariko ubu ngiriye neza, ndababaye, ndababaye rwose. Nibyo, ahubwo haguruka wigendere kiravuba. Yewe umve mukiye nari umugenzi, siniba, sinica, sinzabiriza. Wasabirije se sha, wabonye mfite bike? Si icyo kingenza rero, nashaka gicumbi gusa. Ariko se ko nagwakaniye, uragira ngo bigende biti? Yewe nzugire imbabazi ariko. Urashaka ko nkugirira neza? Singutegeka ahubwo ndakwinginga. Ugize ibyago cyane rwose, abantu batumye mpinduka, singipfa kugira neza gusa, oya. Yewe ngubwiye ibyanze wambabarira ariko. Naguhakaniye. Wangiriye neza ko nzayikwishura. Uzanyishyura iki? Umuntu utagira naho urara. Yewe hari umuntu umbereyemo umwenda munini, n'ubu umubonye nakira. Ni akazi ki? Wakomeje no kuntera igihe. Taha ngiye kwiruhukira. Wari ukwiye kunyihanganira mubyeyi. Singa inama nawe. Mubyeyi rwose ibyo urabiterwa n'iki? Nakubwiye ko ntabura, simbura nawe nako. Tubahereye. Ariko wa mugabo we waretse kunzuzugura. Ngutangira utisi. Singira uwo nari we. Wagize imana narakizwe narihanye. Ubundi ha yaba naringira uwo nari we, nari kuzakwishura inabo ngiriye. Waramase. To. Genda. Niba ari n'umugabo hari icyo bimbwiye, nari umugabo ntihabwa intebe. Ushatse wanyitondera, nahuye n'ibigerageza nguko nawe wahura nabyo. Nta burenganzira bwo kuntega iminsi ufite, ntabwo ari wankirije. Erega kera nari umugabo, nafashaga abantu kugerageza abandi. Intebe ihabwa umugabo ntihabwa nari umugabo, wumvise? Nyamara ni ukugiza imana ngaba narahuye na Kayonga na Byiringiro na Sembe bakanyigisha, naho wundi nari undi wundi, nafashaga abantu kugerageza abandi. We na Byiringiro na Sembe abanza aribo bakumennye umutwe ahari, ubwo nturi umusazi? Urambwira ibyo ngo iki? Sindi umusazi, sinica, siniba kandi sinzabiriza. Ibyo se birakugeza kuki? Yewe ufite abantu ukagira n'ibintu, ariko ubuze ibintu ntiwabona abantu. Sindumva icyo ushaka kugeza ubu rwose. Ndashaka kuguhanura. Sinigeze ngutumira ngo umpanure, wumvise? Ngira uwo nari we, nabonye ibintu n'ibindi. Akazi kawe. Nabonye abantu bagerageza abandi. None se waje kungerageza? Birata ko ufite abantu ubagerageze wakwizeramo bakeya. Ariko urambwira iki? Nabayeho, narabanye kandi narabonye. Inshuti nyakuri y'umuntu ni umurundi we. Waramaze. Ngiye nkunda abantu kandi nkabizera. Ubagerageze wasanga ubuze ubuntu utabona abantu. Ariko uzi wahereye, uzi n'ibindi, mvira mu rugo, hoshi, tumuka, genda, va, genda, cyangwa amabagara abajandarume bakumena umutwe. Ihute, genda. Hoshi, ndarambiwe. Gwa nzira. Aho yahereye. Aho yahereye. Ushaka ko yari mu miferege y'imihanda. Ariko ndemeye ko agira neza wenda arancumbikira. Niko makuru. Uriya musazi mwahuriye? Namusanze hafi y'uruganda rwawe arampamagara. Mu by'ukuri se yakubwiye ko yajyaga? Yayobozaga ku muntu witwa Mugiraneza. Mugiraneza? Mugiraneza wahe? Ngo ntazi aho aba, amuheruka kera. Urumva? Munkurikire tabara. Mukurikire vuba umungarurire. Bwije kandi ubu ngubu ageze kure. Umuntu bariza kwa Mugiraneza ntuwahebaho. Mugiraneza si wowe waba umuzi? Ibyo ntibikureba. Reka nkurikirane nk'ubwo uriya mugabo mu icyo ashakira Mugiraneza. Ariko munteye amatsiko. Subira ku murimo wawe, amatsiko uzaba uyashira. Inga mukurikirane. Niko bakobwa. Karame. Muramu wakubwiye ko asubiye kandi? Akurikiranye wa mugabo yari amaze kwirukana. Ye? Wakurikiranye wa mugabo? Dore rero muvandimwe ugiye gushaka. Ariko uzajya umenya ko abagabo ari inyamaswa. Ko numva nk'uyu mutima se. Si uguhukura umutima, ariko abagabo baragatsindwa. Ubu rero ndeke gushaka. Oya, uzashake uhirwe, wubahe kandi umugabo wawe, ariko ntuzibagirwe ko ari umwana w'undi. Urakomeza kuntera ubwoba. Humura, ibyo nkubwira nabitekereje. Uzi ko nkunda umugabo wanjye, ngahora mpangayitswe no kumubona adafite ihirwe. Ntukajye ukabya kwita ku mugabo. Abagabo bagira ibibazo, kandi siko bagomba kubibwira abagore byose. Wimpanura abakobwa, ntunduta ubukuru. Umugabo ugukinga ijambo arutwa no gutera ijanja. Ariko si cyo Nyangezi gukinga ni iki? Niko, uzi ko buriya Nyangezi atari Nyangezi? Ye, bitese? Nyangezi yitwaga Mugiraneza. Yari afitanye amabanga n'abantu bamuhaye imbunda n'imashini ikora amafaranga. Urabeshya! Imbunda wayibonye? Imbunda irasa idasakuza, muvandimwe. Ngo wayibonye mu ntambara ya Shikaramu. Yewe, none umugabo wawe yaba ari umwicanyi? Niko kantara, ibyo bintu uko binteye ubwoba. Jyewe narahiye ndahisha. Ahubwo noneho yabihuhuye, yambwiye ngo icyo agambiriye azagikora. Ku cyo agambiriye se ni iki? Ntakimuhaje, aho kunsubiza ararakara shwi, nuko arasohoka. Yewe, none se yaba ashaka kuzakwica? Ndabizi se wowe kanyagwa we. Kuko Nyangezi agomba kuba afite ikintu cy'amayobera dukinga. Njye ngerageza kukimenya, akarushaho kunyikeka. Ngaragariza Nyangezi ko mukunda, akarushaho kutanyizera. Uzajya umwihanganira. Ku bana bisaba kumenya kwihangana. Maze kunanirwa, imibereho y'amayobera ya Nyangezi imaze kunkura umutima. Ubu urumva uzabigira ute? Ndashaka kugorora Nyangezi akabaho atambangamiye. Nuramuka utabishoboye se? Nzabishobora, ushaka arashobora di. Niko se, iby'ubukwe bw'ejo arabivugaho iki? Arabishyigikiye rwose. Ye? Namubwiye iby'aba mukobwa utegereje, yaranyishe. Nyamara mfite impamvu ikomeye ituma ntegereza uwo mukobwa. Ntunteze muramu wawe wa mukobwa we, dore n'ubundi sinorohewe. Umuntu umwe si we ugomba gusibya ubukwe rwose. Ushatse wanyumva. Amabanga yanjye n'Umutoni ni aya kera cyane. Amabanga se yasibye ubukwe ni mabanga ki? Byose byabaye jye n'Umutoni tukiga i Nyamasheke. Ibiki? Ibitangaza se? Ahari ubwo ugiye kumbwira ko mwabonekewe. Hashize igihe kirekire, jye n'Umutoni twatemberaga ku nkombe z'Ikivu, dutoragura agasaro k'amayobera. Sinakora yuko ushaka kumbwira ko mwabonekewe. Muvandimwe, wibihinyura utarabyumva. Hari abana se badatoragura amasaro mu mayira? Banza ubuzumve ubone kubigaya. Ngaho komeza intekerereze da. Jye n'Umutoni tumaze kubona ako gasaro, hagati yacu havutse impaka. Impaka ki? Ntitwari twashoboye kumvikana. Buri wese yari akunze ako gasaro, ashaka kugatwara. Byose se urumva hari icyo byakugezaho na muramu wawe? Reka mbikubwire gusa, amahane ya Nyangezi sinyayobewe. Yewe, ntabwo wakwirirwa ubihingutse atatumara. Hagati yanjye n'Umutoni impaka zari zigiye kuba urudaca iyo tutumva ijwi ry'umugabo watemberaga ku nkombe z'ikiyaga. Umugabo? Umugabo yaratwakuye, atubwira ko twatoye agasaro k'ibigeragezo. Ngo agasaro k'ibigeragezo? Ni gasaro ki? Simbizi, ni uko umugabo yatubwiye, ategeka Umutoni kumparira agasaro, antegeka kutazarongorwa mpisha Umutoni. Ibyo ntacyo bivuze. Umuntu yashakaga gusa kubakiranura kuko yari yabonye impaka zanyu zidasobanutse. Kugeza ubu njye sinigeze mpinyura uwo mugabo. Ushatse wamuhinyura rero, nta gakiza mbona muri ako gasaro. Ibyo ari byo byose, uwampa Umutoni akaza. Yaza ataza, urumva ejo uzasezerana na Daheranwa, turebe ko bwacya kabiri wa mukobwa we. Nari kuzahirwa kurushaho Umutoni ahari. Urakeka se koko ko ako gasaro kari ak'ibigeragezo? Umutoni ahari twabisubiramo, nkamwereka ko ndi indahemuka, tugatsinda ibyo bigeragezo. Ukomeze kwizera ko azaza. Ngaho ujya no kuryama, dore ndumva murama wawe agarutse. Uramukeho. Sinzi ko umukire, ariko ndumva aje avuga nabi. Adakize rwose, umuntu wamuyoboye iwanjye sinumva rwose uriwe siyaje ava hehe ukarindagira igitangaza ye kaga kaba rwose kuko uriya mugabo rwose, uriya mugabo ninde koko? Aragenzwa n'iki koko? Ariko se uwo mugabo ko yakwatse icumbi rimwe, muramushakaho iki? Nzi iby'abagore. Reka kunwama ye, uba wamucumbikiraga. Kuko umbwira ayo magambo nonaha, nitugerwaho bizagenda bite? Hari igihe nakubwira ko imibereho yawe y'amayobera izatuzanira ibyago ukanseka. Sinkubwiye kuntuka, ariko umenye ko uriya muntu aramutse abaye uwo nkeka, ubukwe bw'ejo ntabwo bwataha amahoro. Nyamara ibiba byose biza nabivuze. Mva nawe uko nsubijira, si ko abagore nta bwenge mugira. Ntuntukire ubusa rwose, noneho ntacyo nkubajije. Wumve cyangwa urorere, ndakumenyesha ko turira ku mpembyi. Wataye siriya mbunda n'iriya mashini ikora amafaranga. Imbunda n'imashini ntacyo bintwaye. None se n'iki kindi cyagukuye umutima? Ko abagore mugira ubwenge buke kuko ubwo ntumva icyo nshaka kuvuga. Ntukajye umpisha ibyawe ngo nibigukomerane unyuke inabi. Ikurikirana ryawe byose si wowe bitera. Nyamara Nyangezi urandenganya. Urabeshya, ni hahandi hawe. Icyo nagambiriye nzagikora. Ariko aho wantereye ubwoba, urashaka kuzanyica, urashaka kuzanyica. Abapfuye se babarushaga ubugingo? Nyange, uri umwicanyi. Nzabikwereka nukomeza kunkurikirana, uzabibona. Nzagunga ntarabibona. Ntunuke, ureke njye kwiryamira. Ariko rwose Nyangezi, uranyiyenza aho nkugize nte? Guhera uyu munsi, urumva, ntuzongere kunshimuza niba ukunda amagara yawe, ndabigusabye. Nyamara ntacyo nigeze nkorera kukwanga, ni uko gusa utanyizera. Ubwo se noneho ngira ngo urankunda di? Ndawukunda. Eh? Nyange, ikintera agahinda gusa ni uko utabyemera, ugahora unyikeka. Ubwirwa n'iki ko nkwikeka? Kuki se wicara usuhuza imitima? Kugira ngo usimbeho nk'abagore badatekereza. Ntiwakubwira ibitekerezo untera, ntiwakongera kuvuga ko abagore tudatekereza. Ndakwibujije wa mugore we, reka njye kwiryamira. Ndagukunda ukanshobera, ndakubaza ntunsubize. Niko Nyange, ndagushaka ntunshake, uri kure yanjye nkaba kure yawe. Nongere nkwiyame? Tubana, Nyange. Uranyumva? Rwose undinde gutongana nawe, dore ejo dufite umunsi mukuru. Nakubwiye ko utansakuriza kandi niwo unsagarira. Jya ugerageza kunyumva, Nyange, ndagukunda rwose. Aya magambo aryoshye aryana kurusha ubumara. Eh? Iyo wanyizeraga ntubuvuze utyo. Kwizera abagore byoroshye abagabo benshi. Aha. Si turabiyobiza. Abagore utwo twabonye ye. Ariko wajya kuryama ukareka kunsakuriza. Reka nicecekera da, ndavaho nkuramo iyo kotsa. Nanjye ngo narashatse. Iyo umugore uzi ubwenge, ejo ntibari kuzabona baje kunsaka, ugafatira iyo mashini ukayikubita mu mugongo. Ngo ngwiki? Uramenye, uramenye, uramenye! Wakoshereje abana bawe, ntiwakoshereje imashini. Uramenye, ndahetse abana sinaheka imashini. Njye kwiryamira, nkwihorere sha. Tuzabonana amaherezo. Ngo mpeke imashini. Mihanda, niko kanguka, niko Mihanda, uranyumva? Ndakumva amatwi, ndakumva. Kujya umbwira ngo uzi akazi, umuntu uvuye hano wamwumvise? Nta muntu wigeze agera hano uretse Nyangezi. Kuko utambeshye, mu kanya gashize wari maso. Yewe, ubundi nkunda gusinzira ku mugoroba kugira ngo nze kuba maso igicuku kinishye. Bikoze sha, ubu noneho kuko akaga mbonye ndakivanamo nte? Databuja se, niki ko numva uvugana akabaro kavanze n'ubwoba? Mva Mihanda, hano havuye umuntu, ni uko wari usinziriye wamwumvise. Umuntu se ntuguteye ubwoba? Simbizi, nshobora kuba narotaga. Birashoboka rwose, nta muntu numvise kandi ntari ntarasinzira cyane. Byaba ukuri, byaba inzozi, umenye ko nkurikiranywe n'umuntu ntigeze mbona. Umuntu utigeze ubona? Databuja si ibyo birashoboka? Rwose Imihanda, ubu mfite ingorane zikomeye cyane. Ni iki, databuja? Umuntu utigeze ubona azagutwara iki koko? Banza ubwire Miha, uri umuntu ukwiye kwizerwa? Databuja, ntiwigeze ungaya, uzi ko nkurikiye amabanga menshi cyane. Ntacyo ngwisha kuko iri joro rinzaniye inkeke. Ariko sinumva impamvu y'iyo nkeke ishara umunsi w'ubukwe bwawe. Umutima usobetse amaganya ntusobanura amagambo. Jya kuryama, ndashaka ko wizindura. Databuja, se niba ushaka kuntuma noneho? Wimbaza byinshi, umuntu uvuye hano aranyishyuza umwenda wa kera. Databuja, ufite ibintu, umwenda ntukwiye kugutera ubwoba wowe. Ntushobora kunyumva wowe, jya kuryama, ejo ufite urugendo. Ariko databuja, umbwiye ikikubujije kwitegura n'ibyishimo umunsi w'ejo, ndumva atari umwenda gusa. Mihanda, ndeka rwose, hahirwa umuntu utaravutse ngo akandagire kuri iyi si yuzuye amahwa ahanda cyane. Databuja, ariko wihebeye iki ko ufite ibintu ukagera n'abantu? Ubukwe bw'ejo ni ingenzi mu bimbujije guhirwa. Ibyo uvuze ubikuye ku mutima cyangwa? Ndakubwira impamvu, ni iya kera cyane, ubwo namenyanaga n'umuntu uwo ngo nkubwire unyishyuza. Ariko rwose mara amatsiko, ndarushaho gusobanukirwa. Igihe ni gito, wowe jya kuryama, ejo utazakererwa. Naho nzaguherekeza se cyangwa? Kugeza hano nturanyumva? Ntabwo nakumva. Ntutangane Imihanda, ngiye kurongora ku gahato. Ntumbaze ibindi, uramuke. Databuja, ariko... Ariko si genda, ntugire icyo umbaza. Ihangane rwose umbwira, ahubwo nakubonera inama. Winkurikirana Imihanda rwose, nkubwo ibyanjye wampeba. Databuja, ariko ihangane, wikwihererana ibikugoye kandi ufite abo wizera. Ni koko Mihanda, ndagowe, ngiye kurongora ku gahato kubera bigeragezo. Bigeragezo? Bigeragezo. Bigeragezo ninde? Bigeragezo nuwahe? Hari mu ijoro ribi, bigeragezo sinamubonye, ariko ibi byago byose nabitewe na bigeragezo, inshuti y'amagini. Ariko se bigeragezo nguwo mwahuriye hehe? Reka, byose byatangiye kera, kera cyane, nari nkirukanwa mu mashuri. Kuko databuja wagize ibyago, umukiro wari ufashe umurizo. Umukiro wansize amoya mu ntoki ntarangaye kandi ntazi uko bigenze. Databuja, kuko ibyo birababaje, ariko se ntibigeragezo wabiteye? Ibyo ntibyari byambabaje cyane, ahubwo ishyano rikomeye ryaguye mu ntambara ya Shikaramu. Nako. Mbabarire, ndumva atari ibintu nagomba kukubwira ariko. Databuja ihangane, ngo ntawe uhisha uwahishaho, kandi rero uracyafite n'igihe wakwisubiraho kurongora ku gahato. Niko miha. Uribuka ko nigeze kukubwira inkuru y'urupfu rwa marume witwaga Mugiraneza? Jewe? Wowe sinabikubwiye se? Jewe? Yego. Ntabyo wambwiye. Ibyo ari byose ariko uzi ko hari abantu benshi bakijwe n'intambara ya Shikaramu. Cyakora kuko njya numva babivuga. Nkuko rero nabikubwiye, namaze gusezera ku mashuri, marume anyigisha ubwenge bwo gucururiza mu kirere. Ariko rero ibyo gucururiza mu kirere bihera bake. Ibyo ntibikureba, gusa nagira ngo nkubwire ko ubwo ibyo byago byatubagaho, jye na marume twari dukurikiranye umukiro mu ijoro riteye ubwoba. Birantangaje kandi biranambabaje. Nari nzi ko wiyubashye wowe, ko wakize ubikwiye. Ukira atabikwiye se wamubona hehe? Navuga ko hari abakira ariko atari mu nzira nziza. Mu nzira nziza se ni ukuvuga iki? Wakira akagira utinyuka kuvuga ko utakize mu nzira nziza? Databuja ntundakarire. Ntiwongere kwivanga mu bitakureba. Icyo nshaka gusa ni ukumenya inkomoko y'ibimbabaje. Rwose mumbabarire, ndacyakomeza kubatega amatwi. Dore byose bijya kuba, umuntu wagombaga kutugurisha amahembe y'inzovu yari utegereje Bukavu. Ariko se mwari mwanyuzeho amasasu y'abacanshuro ba Shikaramu? Ibyo nabyo ntibikureba. Menya gusa ko uwo muntu ari wakoze amarorerwa ngiye kukubwira. Databuja simba mbakomerekeje. Gukomereka nakomeretse kera, ahubwo witonde utantoneka. Ndacyafite amatsiko yo kumenya ibyabaye. Ishyano rijya kugwa, uwo muntu yabanje kwihererana Mugiraneza. Birashoboka ko uwo muntu yari afitanye na Mugiraneza amabanga utagomba kumenya wowe. Ibyo ntibikureba. Urumva? Ndabizi niganiriraga. Mugiraneza ni umuntu baramaze umwanya bavugana. Nari maze kurambirwa kubategereza. Nari ngiye kwinoba no kurakara. Ndabyumva. Iyo ntumva ijwi ry'umuntu watakaga nk'uhotowe rituruka mu karere bari barengeyemo. Aho ni mwari mwahuye n'umwicanyi wiyitaga umucuruzi w'amahembe y'inzovu. Ibyo yaramaze gukora byahise binkuramo gushidikanya. Databuja se umaze kubona ibyo byose wabyifashe mute? Uretse wumvise, uwo muntu ntiyari umwicanyi gusa, yari ashoboye n'ibindi. Nyuma y'ibyo se hari ikindi yakoze? Ahubwo rero mu nzira zo kumubaza icyo yari ahoye Mugiraneza, sinzi uko byagenze numva nageze hasi. Wikubita hasi? Bucya umuntu urwaye igicuri? Bati sinzi uko uwo muntu yangenje. Ndarazanzamutse mbona mpagaze hejuru n'inkota. Aho nawe ntiyashatse kukwica? Ahubwo simba yanatashye iyo ntemera ku gahato igipfunyika yamfumbatije amfatiye inkota hejuru. Ntibishoboka. Igipfunyika cyarimo iki? Cyari igipfunyika cy'amafaranga menshi menshi cyane. Ntari narigeze ntunga kuva nabaho. Nukora yakira utekereza ko hirya hagaramye intumbi ya Mugiraneza. Ibi nari kugira nte? Inkota yari ndi hejuru. Uba waramuhakaniye akakora icyo ashaka aho kwemera amafaranga y'amaraso. We mbwira icyo sha, amagara yari aterewe hejuru. Hejuru hari haterewe n'amagana. Databuja wari usamye amagara n'amagana. Ibyo ntibikureba. Icyo nakoze nagikoze. Birakara databuja twaganiraga. Kuganira se ni ukuvuga amateshwa. Umbabarire databuja se nongera. Ngaho rero tega amatwi wumve ibyakurikiyeho. Komeza databuja ndacyaguteze amatwi rwose, mfite amatsiko. Uwo muntu yamaze kumpa amafaranga, yantegetse kunywana n'ububasha butagaragara. Byagenze bite? Yankomerekeje ku gikanu, amaraso yanjye yajugunya mu kirere. Arambwira ati n'igihe bigeragezo numva mu magini azakwica. Ubu rero ufitanye amasezerano n'ububasha butagaragara. Uri inshuti y'amagini koko? Sinabishakaga, ni ibyangwirije nkurikiranye umukiro. Mbega ngo Mugiraneza arapfa nabi. Byose byabereye kugira ngo menye ko Mugiraneza yampishaga byinshi. Uwo muntu se hari ikindi yakubwiye? Yanyereye ko Mugiraneza yarazize ko atubahirije amasezerano yaragiranye n'amagini. Birashoboka ko wari umuherekeje mu nzira y'umukiro afite umukino gukinga. Nari maze kubika amafaranga nishimye. Iyo umuntu atambwira aya magambo, ayahe? Nzaza kukwishyuza igihe nshakiye. Niba wanga kunyishyura amagini azakwica. Yamaye nka umaze kumva ibyo ugomba kuba waratekereje byinshi. Ahubwo nishinje inyota yanjye y'amafaranga, nishinje kutizera Mugiraneza, nashinje Mugiraneza ko atanyizeraga bihagije. Ubu rero igiye gutinya ikintu umwe ndabigeragezo. Wabyemera utinze nkubwiye ko uko nabonye ayo mafaranga ariko yagiye. Byangeze bitese kandi nanone. Nakomeje gucururiza mu kirere. Uko ngiye bakamfata, batamfunga bakanca ibihano. Amafaranga yoyoka atyo. Yewe ibyo nibyo mpfuye no gucururiza mu kirere pe. Amategeko abirwanya. Harakaze. Kubyirohamo ni ukubaka ya nkunguzi y'inkware ngo ishoka agace akayireba. Ibyo ariko ntibikureba. Databuja si ibyo mvuze, gusa nagira ngo nkumvishe ko ibyo mu kirere biza bugubugu bikagenda buyaga. Kubimenyesha ntacyo bimaze, sinacyo nagukanguriye. Databuja utanyumvise nabi. Ariko ntugajya upfa kumbwira ibyo ushaka. Ariko nakumenyesha ko ngiye kwimuka bikabije. Utese kandi databuja. Nagutekereje ko amafaranga abigeragezo yanshizeho. Databuja ibyo nabyumvise. Ibyo bimaze kuba. Niho nahuye n'umukobwa witwa Umutoni wari waragizwe imfubyi n'intambara ya Shikaramba. Mbega ibyago yari yaragize! Umutoni yambereye imfura, nari maze gushoberwa. Ariko se databuja, waje kubona akazi muri banki bigenze bite? Umutoni wenyine niwe uzi iryo banga. Niwe wamenye bwa mbere uko nabonye impamyabushobozi mu by'ubukungu n'ubucuruzi, nuko nahindutse ndaheranwa. Databuja, wowe wibye impamyabushobozi? Impamyabushobozi nkoreraho yari witwa Ndaheranwa, wahitanywe n'intambara ya Shikaramba. Nafashe izina rye maze kuyiba. Ariko se ntacyo wasezanije Umutoni umaze kumumenera iryo banga? Umutoni yangiriye neza cyane. Yakoreraga udufaranga duke, ariko yaremeye andwanaho simbura umwenda, simbure mu basirimu. Yewe, nta kabuza ugomba kuba ufite icyo wasezanije Umutoni. Mihanda. Ndakumva. Sinaguhisha, iyo neza yaje kubyara urukundo. Ndabyumva rwose. Njye n'Umutoni twiyemeje kubana, ndamusaba, ndamukwa, dusezerana imbere y'amategeko. Databuja se waje kuza i Kigali bigenze bite? Naje nkeneye amafaranga, naje mbunza impamyabushobozi y'inyibano. Akazi rero waje kukabona, urakira, ugura urusyo, ubaka n'urupangu. Sinshaka kwirarira, iyo ndahura na Nyangezi ibyanjye byari birangiye. Nyangezi ngo ufite uruganda rukora imyenda hariya hakurya? Uyu Nyangezi uramuzi rwose. Nyangezi bahimba Nyangomoki, yandwanyeho bikomeye uriya. Ariko Nyangezi ubu ngubu abantu bavuga ko adapfa kugirira neza umuntu. Ibyo ubwo na rero nabagutezeho byinshi. Njye mfite icyo mwitura, sinatinya. Nyangezi yangiriye neza cyane. Databuja se Nyangezi niwe gushakiye akazi? Kigali urayizi, urumva? Ndabyumva. Akazi kawe ntikaboneka vuba. Iyo ntagira Nyangezi nari ngezweho. Ariko wari ufite impamyabushobozi yawe, sinumva impamvu kubona akazi byakuruhije. Impamyabushobozi y'inyibano ndayibunzaga mfite ubwoba, bituma ntinda kubona akazi. Nyangezi rero abigufashamo. Kigali urayizi, aho uraye kabiri baburara gatatu. Databuja, sinumva icyo ushaka kuvuga. Nari maze kwandavura, nsangira amarenza munsi n'Abanyakigali. Ariko i Kigali hari ibintu, sinumva igituma uvuga ko batunzwe n'amarenza munsi. I Kigali ibintu biriho, ariko aho biri sinahageraga, nacumbika kuko ndeshya. Muri icyo gihe rero niho wahuye na Nyangezi. Mpura na Nyangezi, inzira yambanye ndende. Umuntu wari umaze iminsi acumbikiye yaransezereye, nawe atari we, ariko amaze kabiri akubitira abana kuryama. Nyangezi rero wamubwiye ibyawe, harakuba barajya no kugucumbikira. Wabimenya rwose. Ariko nari mfite ubwoba, nahoraga nikanga ko bazatahura ko nari narebye impamyabushobozi. Ariko watinyaga ubusa, i Kigali nta n'umwe wari ukuzi. Umutima wanjye wahoraga unshinja icyaha, ntaho nabaga ndi mfite amahoro. Yewe, nibyo koko, igisambo burya kirikeka aho kiri hose, haha, kiba gikebaguza. Wumva ibyanjye ariko ntuzuzugure, wibuke ko ngukoresha. Databuja, iryo jambo rirancitse. Nuko rubimenye kwigabira akabyara ye. Nyangezi yamaze kumva ko nize maze anyitaho bikomeye. Ngira n'amahirwe sinatinda kubona akazi muri banki. Bakobwa se we mwaje kumenyana muti? Bakobwa ni muramukazi wa Nyangezi. Twamenyaniye kwa Nyangezi. Ako kanya rero muhita mukundana. Nta cyari gutuma ndakunda abakobwa, muramu we yari yangiriye neza. Ukunda abakobwa wibagirwa ko wasezeranye n'Umutoni. Inkota ibaga umutima wanjye nuko ntigeze nibagirwa isezerano nagiranye n'Umutoni. None se ubwo uzashobora ute kurongora abakobwa kandi warasezeranye n'Umutoni? Ikibazo cyanjye ntaho kiri rero. Databuja, ntiwari ukwiye guhemukira Umutoni, njye niko mbibona. None se nindahemukira Umutoni rero nzangana na Nyangezi? Ariko iyo bibaye ngombwa umuntu yanganira inshuti y'amagara. Ariko se nkawe wabigenza ute? Umutoni yangiriye neza, bakobwa nawe muramu we yangiriye neza, kandi bose twagiye duhura mbabaye. Databuja, ibuka ineza ya mbere, ibya nyuma bica amazuru. Nibutse ineza ya mbere rero, sinazakira bigerageza inshuti y'amagini. Tsinda ibigeragezo, uzatsinda n'abigeragezo ubu ngubu. Bibasha inama zawe zari zo, ariko narangije gufata icyemezo. Nasanze ari ngombwa kurongora abakobwa kugira ngo Nyangezi azamfashe kwishyura umwenda w'abigeragezo. Databuja, sinkuvuguruza, mbwira aho ushaka ko ntumanjye kuruhuka mbona uko nizindura. Nk'uko nabikubwiye, nari naremeje kudahemukira Umutoni, mutuma wongera ngo azaze mbone uko nica ubukwe bwanjye n'abakobwa. Ubu rero Umutoni yari kuzaza ejo hano? Ahubwo aba yaraje, sinzi icyabiteye. None se ngire nte databuja? Wizindure kare, urumva, ujye mu Kinyaga kumubuza kuza. Uranyumva? Ndakumva. Akira itike y'indege. Ejo uzafata indege ya mu gitondo, nugera i Kamembe uzajyana n'abisi i Bugarama. Aho Umutoni atuye ni ku ibarabara rya 9. Ntibishoboka, Ubwo se ko ntaragera mu Kinyaga, iwabo nzahabwirwa n'iki? Ni ibyo rero, nuko niko nkurangiye. Databuja, none ntazarindagira? Genda, nta mayobera hafite. Uzabaririza Umutoni utuye ku ibarabara rya 9 gusa. Nimubona se nzamubwire ngo iki? Uzamubwire ko ndahari, ko maze igihe naragiye mu rugendo rwa kure. None se twazanyurana? Pfa kugenda, nibigenda ukundi nanjye nzagenza ukundi. Ariko none Umutoni atazemera ko ari wowe? Atazemera, uzakora uko nkubwiye, ibisigaye n'igihe bizaba bireba. Uramuke kandi. Ndagerageza, ariko sinzi ko Umutoni azemera. Genda yewe, nanjye namabura kindi, nta kundi nabigenza, sinakwicara ngo nimyore. Ngaho muramuke, databuja. Uramuke, ngaho genda kandi sinkugaye. Oya rwose. Kantara. Karame. Igira hino nkubwire. Niko ye, uzi n'ikindi? Nijoro haje umuntu ambwira ko ubukwe bwanjye burimo umutuku. Ye? Nijoro? Ubwo yaje ari igihe ki? Igicuku cyari kinishye. Asanga uri maso se? Yankuye mu bitotsi byinshi, ambwira ko ejo ninsezerana na Ndaheranwa abantu bazacura imiborogo, ababyeyi bakifata impungenge. Ubwo ibyo si byo warosera? Nabyumvise rwose, sinarotaga. Umuntu yari ahagaze mu idirishya ryanjye arambwira ngo ubukwe bwanjye bw'ejo burimo umutuku. Ntiwambaje izina rye se? Yanze kurimbwira, ariko yakoze uko ashoboye angaragariza ko azi Ndaheranwa bihagije, kandi ngo Ndaheranwa ni n'inshuti y'amagini. Kwizera abantu b'ubu birakomeye. Ndaheranwa tuzi twizeraga, Ndaheranwa ngo ni inshuti y'amagini? Ntabwo ngishidikanya kubera imvugo y'uwo muntu. Gusa noneho Nyangezi turamuturuka he tumubwira ibyo bintu? Gusa urumva yakwemera ko Ndaheranwa mpigura amagini? Sinaguhisha muvandimwe, rwose muramu wawe yari ateze byinshi kuri Ndaheranwa. Ibyo yaramutezeho se biruta ubuzima bwanjye? Dore igituma Nyangezi akihangana no kugeza ubu ni uko azi ko ibibazo byose afite azabitura Ndaheranwa. Erega noneho mwarangurishije sinabimenya. Oya, Nyangezi afite umwenda ukomeye cyane, iyo atizera Ndaheranwa rwose ubu aba yaratorongeye kera. Uwo mwenda se n'igihe ugiye kuwishyura? Ceceka ahubwo atatwumva, dore Niko Kantara. Umenye ntumubwire inkuru y'agasaro. Niko Kantara. Ndabona yariye karungu noneho. Ni ibiki muhugiyeho kandi? Ariko se waduhamagaraga wumva tutaganira? Nta soni mufite zo kuramuka murondogora n'akazi k'uyu munsi? Akazi ki? Niko uratinyuka kurahomora mu kazi wawe? Ugize ngo iki? Uremera ko abagutahira ubukwe bose batahana amarira? Wa mugore we, uravuga ibiki? Uremera ko ababyeyi bifata impungenge? Yambaye nka mbarufumatse. Ibi ni ibiki, ibi ni ibiki ngushije? Niko uremera ko abantu bacura imiborogo? Niko Nyange. Niko bakobwa, mukuru wawe yasaze ngo tumuvuze cyangwa? Ibyo avuga nibyo, ninsezerana Ndaheranwa ndaba mpebye amagara yanjye. Ibyo se byakomotseho kandi? Umuntu ntazi yarayambwiye ko Ndaheranwa ashaka kumpigura amagini. Umuntu utazi birashoboka se? Igicuku cyari kinishye numva umuntu arampamagara. Mumenye ntimunteke w'umutwe, urumva? Igihe ntabwo nkinishwa, uranzi Nyangezi. Nteka umutwe w'iki? Ntabwo mbeshya, umuntu yankanguye arabimbwira. Ntiwamenye n'ijwi rye ahubwo? Yajyaga kuvuga nka wa mugenzi waraye wimye icumbi. Niba ari ibyo ushobora kuba utabeshya, uriya mugenzi yanteye ubwoba. Nanjye nakomyeho agatima nibutse ukuntu waraye umukurikiye ukamubura. Harya ngo yakubwiye ngo iki? Ko ubukwe bwanjye na Ndaheranwa burimo umutuku, kandi ko ari igihe uri buhagwe. Ngo urabuze iki? Ndaheranwa ni inshuti y'amagini, yayemereye ko azayahigura umugore we wa mbere. Sindabyifata mu ntebe, nimbura Ndaheranwa ko nzaturongera. Gutorongezwa n'iki? Ubwo se kandi utangiye kunyinja wa mugore we kariyo yayo, ntacyo nkubwiye. Dore kutanyizera kwawe niko kuzazana ishyano. Nturamuka untera umwaka mu iki gitondo. Uramenye sintera umwaka usinde umukungu. Reka ibyo kunyishongora hose, nimuve gukomeza mwitegure. Urumva ngiye kubaza Ndaheranwa aho yaba wenda yarahuriye n'ayo maginira. Niko se bako, twizere ko hari icyo turi bugerehora. Mbaye mbikubwiye, aho gusezerana na Ndaheranwa nziyahura. Zambabare ntukiyahure muvandimwe, nanjye ntawe naba nsigaye. Nzahitamo kuzira urundi aho kuzira amagini. Ariko rero bakobwa, ugiye wibuka ko warwanirwaga n'abasore benshi. Ibyo ndabyibuka. Umuntu waje yiyorosha ijoro rero ashobora kuba ari ushaka kwicira ubukwe. Ibyo birashoboka, uretse ko numvaga ijwi rye ari nk'iry'umugenzi Nyangezi yaraye yirukanye. Amajwi y'aba nijoro yose arasa, hari ubwo mugenzi yaba arengana. Ahubwo na Ndaheranwa ntakunzwe, abantu bamufitiye ishyari. Ndabizi, bavuga ko ngo yaje akennye none akaba amaze kubarenga. Hari n'abo numva bavuga ko ngo n'akazi kaba karamunaniye. Ibyo byose biterwa n'ishyari ry'abantu. Ishyari riragatsindwa. Ibyo ari byo byose, Nyangezi araza yamenya ukuri. Niba Ndaheranwa afitanye isano n'amagini, biramenyekana. Yewe muko, reka tuve muri ibi tujye kwitegura, ngo ntawamenya uko biri bugende. Ni ugupfa kwitegura. Nawe abakobwa ubu mu kanya baraba baje. Yega amahanga! Iki kandi? Ntangiye kwica ibyo twari dukoze. Utewe n'iki ubwoba? Reka ndumva nshaka kwisubiraho. Ubwo se urumva utakifuza ko ubukwe bupfa nk'uko twari twarabitekereje? Ariko se wari ufite icyizere? None? Ibyo wari ukoze hari icyo byari kutugezaho? Nareba nemeje abakobwa ko nta kindi ushakira kumurongora kitari ukumuhigura amagini. Ntaranguye abakobwa nabambaze nabi, ngiye kwisubiraho. Ubwo uranze urongoye abakobwa rero? Rwose. Uranze uhemukiye Umutoni? Gerageza kunyumva. Ndabona utari ukwiye guhemuka. Kereka ndi umunyamujyi nk'abandi. Reka ntunganye noneho imijyi yambura bamwe ubuntu ikabambika ubuhemu n'ubugiranabi. Nyumva mahanga, nyumva nta kundi nagira. Yewe. Ntarongoye abakobwa nakwangana na Nyangizi. Ariko rero guhemuka ni kandi bibi. Rero none se ndamutse muhemukiye kuko ubona ko nazishyura bigeragezo nte? Oya rwose, ni bibi, ugomba kubyikuramo. Nanjye si jyewe, ndabiterwa n'ingorane. Ingorane zo ntizari zikomeye, ubwo ni ugushaka kwibanira n'abakize. Ndumva ufite inyota y'amafaranga. Iyo nyota nayo nyishize si bibi. Rwose navuye mu kinyaga ari ugushinyika. None se Umutoni yaza wabyifatamo ute? Mutoni ntakije, nohereje imihanda kumubuza. Hano haje umuntu. Ugiye dore Nyangezi, ugiye Nyangezi. Mbese ujye umuvuga mu gitondo? Mahanga, agenda ureke gukinga. Ndabona. Ntacyo bizagutwara, muba mwasamuye mwebwe ntimuri nkanjye. Umutima, reka kumbwira ubusa, genda. Ngaho reka nigendere. Uraho Ndahera? Aho neza Nyange. Mbaho mbaho iki? Kwizera abantu birakomeye koko. Ni iki se kandi? Reka se kwijijisha, sinari nzi ko ari ukuteye. Simbwa yose ni jyewe wayiganishagaho. Wari ugiye kwindagiza di, nuko usanze ntari umwana, nawe wundi wari undindagije rwose. Ni iki Nyangezi koko, ninde waduteranyije? Mbega umugabo, mbega umugabo, mbega umugabo koko! Kugeza n'ubu ntushaka kwemera kuri igica ye? Jyewe? Uri inkozi y'ibibi, ntabwo utahuye. Hari ahubwo ese ko ndi umwicanyi? Yewe, uri icyo udashaka kugaragaza di, niho ubereye mubi. Ndarengana. Abarihishahisha ariko nta none ubanza uragaragaye nta yewe. Jyewe nihishahisha? Imana igira amaboko, iyo ntakuvumbura no kunyica wari kuzanyica byanze bikunze. Jyewe nkakwica? Neza. Ni neza wangiriye. Kwijijisha byo urabizi. Cyakora icyo wanteranyije nawe yakoze. Nushaka umbwiza ukuri, ntawe waba ugihisha ibyawe n'umwe, byagaragaye. Byaba se mama arebye impamyabushobozi? Ntubihakane, twarangije kugutahura. Cyakora nashatse kubihugwira sinzi. Ntugerageze kundimanganya, ntundushe ubwenge uretse ko wize. Ariko se ni iki? Ibyawe byamenyekanye, uri inshuti y'amagini. Jyewe? Wowe. Inshuti y'amagini? Umuntu wabivuze ntabeshya, arakuzi. Sinigeze ngirana amasezerano n'amagini. Niki cyanyemeza ko bakubeshyera se? Yego, i Kigali hari benshi bashaka kunyicira ubukwe. Uravugisha ukuri, nta magini utunze? Ntayo rwose, barambeshyira. Nijoro kubaza ibyo ari byo nanjye, cyakora cyo byari byantangaje, kandi uzi ko nawe nari nsanzwe nkwizera rwose. Nyangizi rwose, unyumve, warankijije, ni ukuri ntacyo nagukinga. Ntacyo nagukijije, niyo tudahora ari gukira abize mujya mwiburira. Yego, ariko Nubaha abize nkabisunga, urumva? Niyo mpamvu nemeye kujya mu byawe n'abakobwa. Rwose wankoreye byinshi rwose, kuri jyewe uri umubyeyi. Sigaho se kunshimagiza, ahubwo wowe ujye umenya ko tukwemera cyane. Ariko se mubyeyi? Umubyeyi ni wowe. Iyo umuntu ari umukozi wa banki aba ari umubyeyi ukomeye burya. Yego, ariko Nemeye kukugira mu bintu kuko nzi ko nawe utazantererana. Reka ntibishoboka ko nagutererana, ntabwo nabigira. Simbishidikanya rwose, ubwo uri umukozi wa banki uzamvuganira ngurizwa amafaranga ashaka. Sinzabura kubikora rwose. Nidukiranuka n'iby'ubukwe nzabikubwira neza. Ntacyo nakuburira, mfite ubushobozi. Icyo banki ishaka se si garantie? Kandi ndayifite. Wajya kumbwira se ko utazi Igifaransa? Sinkizi, ariko sinayoberwa na garantie kandi nkorana n'amabanki. Nanjye ndabigusezeraniye, ntacyo nzakuburira wifitiye garantie. Waba unifitiye umwenda, nta kintu ya nubwo. Erega mubyeyi, nanjye ngutezeho byinshi. Nitubana uko bikwiye ntacyo tuzabura. Kandi nanjye nizeye ko tuzagera kuri byinshi. Nk'ubu numara kurongora niyo nzakwereka uko tuzabigenza. Ibyo by'uyu munsi biratungana. Nagutwereye n'imodoka izi ebyiri zo gutwara abakwe. Oh, mwakoze mubyeyi rwose, mwakoze cyane. Burya n'ibikoresho byo mu nzu ubuze ntacyo bitwaye, nzabiguhera ubuntu byose. Erega mubyeyi si ubwa mbere unkiza. Kandi rero komereza aho ngaho. Humura, nzagutera inkunga rwose. N'ikibazo cy'impapuro naragitunganyije. Ariko ubundi burya zari ngombwa? Iyo ntabyirukamo se ntiwari gusezerana uterekanye impapuro zigaragaza ko utigeze usezerana? Sinigeze nsezerana. Maze gahunda ndumva ikiri ya yindi, ntihinduka. Nta kibazo rwose. Ewe burakeye, n'abatundwa batangiye kuza, ndumva imirindi hanze aho. Ni iki miha? Cyane bite kutagiye? Nanze kurushwa n'ubusa. Mutoni yaje musize ku kibuga cy'indege. Wambwiwe n'iki? Yanyoboje iwawe, mubajije impamvu arayimbwira. Ubu se n'ugutaha ubukwe? Wabyibwiye, ni mubyara wanjye ntaye ubukwe. Ni byiza, turizihizwa n'abantu benshi kandi beza. Maze mbaye ngiye, ndaba wiriwe. Yangeze ngaho mwiriwe. Mba wiriwe rwose ubwo. Naho mu kanya mu masaha ari buze. Niko se miha, Umutoni kwaje ndabigirane. Yewe ndabona nanjye ari ikibazo gikomeye. Mwavuganye se? Wamubwiye ubutumwa bwanjye? Oya, nanze kumwibwira, nabanje kubikugezaho. Noneho rero yihuta umubwire ko ndahari, ko nagiye mu rugendo rwa kure. Rwose. Kuva duhuye se kwashize akanya, bari hafi kugera hano. Witinde yewe, witinde, nimurira mu nzira rwose umusubizeyo. Impamvu kandi urayizi. Reka ngende, ariko simbizi ko reka ngende. Wite igihe, ihute. Ndagiye. Niba ukundi ndakwereka nanjye ko nguteka. Ndagiye. Niko muracyakurikira, nze tugende, indege itabasiga. Indege itadusiga? Indege igomba kubasubiza mu Kinyaga, iri hafi kugenda. Uhinduye ibintu utese muri aka kanya. Ariko se ni ukudusuhuza igomana umuntu tudaherukana? Nta gihe cyo guhoberana mfite, mugire bwangu tugende. Urashaka se ko dusezeranira mu Kinyaga? Dusezerana? Ninde wakubwiye ko dusezerana? Si wese wantumyeho ngo wariteguye nzaze dusezerane i Kigali, nibyo byoroshye. Nari nagutumyeho koko, ariko nagombye kubishyira ku wundi munsi kubera ko ngiye kujya mu butumwa mu mahanga. Uragenda se uyu munsi? Mu isaha imwe indege irabigurutse. Kuki se utantumyeho ngo mbuze kuza? Sinabonye akanya, kandi ubutumwa ngiye kujyamo bwarantunguye. Ariko se ko mbona hano hahumeka umwuka w'ubukwe? Ni umusore wakodesheje iyi nzu, arayirongora amaze kugenda. Ntacyo bitwaye, ubwo jye singenda nonaha. Hari umukobwa w'inshuti yanjye urongorwa uyu munsi, nshaka gutahira ubukwe. Uwo mukobwa se ninde? Ntabwo umuzi, twiganye i Nyamasheke kera. Aha se urahazi ngo ngwerekeze mpagusige? Se yitwa nde? Yitwa Abakobwa. Yanyandikiye ambwira ko namubaririza ngeze ku ruganda rukora imyenda rwitwa Nyangezi. Mutoni. Karame. Ubwo bwo ntubutahe, ndakubujije. Nta cyatuma ngenda ntatashye ubukwe bw'abakobwa rwose. Uremera ko ndi umugabo wawe? Bimpesha ishema mu bandi. Ndagutegetse ntutahe ubwo bukwe. Rwose wambabariye ko mfitanye n'abakobwa amabanga menshi. Ntibishoboka, simbishaka, kandi ntumbaze impamvu. Waretse se ahubwo nkamusuhuza ngahita ngenda. Icyo navuze nakivuze, ntabwo nivuguruza yewe. Ariko rero sinkumva, ayo mategeko ntasanzwe. Utegeka ntagomba kwisobanura. Ubusa ahubwo singuherekeza. Ahubwo ni igihugu guherekeza, ndakwereka akayira kajya ku kibuga cy'indege. Akayira ndakazi nakabonye. N'Imana agize nta n'igihe nari nifitiye. Ariko tuzaba twumva icyo ubwo butumwa buguteye gusibya ubukwe. Ni ubutumwa bwihutiwe, kandi rero ibintu byihutiwe bibaho. Aha ngaho tugeze ku muhanda ujya ku kibuga twitahire. Ahubwo ni muhoji mbarenze irembo, nta byo kuvuga ngo mbageze ku kibuga, ntabwo simambwiye ko muhazi. Iki ni ikibazo nanjye nifite, nanjye ibintu bimbogamiye. Nanjye nditegura urugendo. Nawe ugira urugendo rwiza. Namwe mugire urundi. Rega ndaheranwa. Nagushimye rwose uri umwihanduza cumu. Rega ntawe utamenya. Rega nanjye umaze kuba umunyamujyi wuzuye sha. Hano ariko mpafite akabaruwa kanyu. Akabaruwa? Nyuze hariya ku iposita nkabonye, ndavuga nti reka nkazane nkaguhe. Reka ndebera. Nakira. Hayi. Mama se baba bagiye kunguriza ra? Nta gitangaza kirimo. Some ndebe. Yega maha. Baranyirukanye. Reka se. Oya, iyo nkuru ntikavugwe. Nibyo rwose. Ngo nzize ko basanze ndashoboye akazi. Umuntu uzi igifaransa ngo ntugushobora akazi. Soko ndamyarinde wandeze. Akurega iki? Harya mvuze ngo iki? Nashaka kuvuga watumye banyirukana. Abantu bari bagufitiye ishyari ngo urakize, ubwo nibo bakugambaniye. Ntacyo bitwara ariko Nyangezi arahari. Ariko databuja ugeze habi. Iyo umuntu yibutse inshuti burya abageze habi. Ibyo ntibikureba. Genda wowe uzira amaduka gusa. Dore isaha iri hafi. Ndakererwa tugasanga buri wese yigendeye. Ibyo koko umutegetsi arategerezwa ntabwo ategereza. Ngaho si genda ihute. Umurabyo uratinda. Ihute rero. Ariko se Nyangezi namenya ko nirukanywe ubukwe ntibupfa. Ariko nsa naho mfite umwaku. None bakobwa bahura n'umutoni sinaba ngowe. Muraho yemwe. Yego muraho. Yego. Yewe umuto uraho. Yego heza kuzwe. Iteka. Uraho nawe. Yego heza kuzwe. Iteka ryose. Yewe umuto. Ubu rwose ndumva nishimye. Nari nihebye ngo ntukije. Nubundi nje nihisha umugabo wanjye yari yambujije. Umugabo wawe sabi nangaha? Ndamwita umugabo wanjye kuko twasezeraniye imbere y'amategeko, ariko ntiturasezeranira imbere y'idini. Ufite uburenganzira bwo kumwita umugabo wawe. Ariko se kuki utari warabimenyesheje? Nari ntegereje kuzagutumira ku munsi w'indunduro. Ubu rero ngize Imana, urambera umukobwa w'icyubahiro. Nta kibazo gihari rwose. Uyu mukobwa se we muri kumwe ninde? Ni muramukazi wanjye wari waje amperekeje. Mwasanze Kigali ari nziza se? Yewe ngewe nasanze bayivuga ukuri. Kigali ni amahanga koko. Nyamara jye nabonye ari heza, uwampa akaba ariho nzagirira ubukwe. Niko se umuto, umugabo wawe yitwa nde ngo nzajye mugusurira? Ndamukubwira ariko mbabarira uzaceceke, ntazamenye ko nageze hano. Kubera iki se? Ntiwamubwiye se kuri inshuti yanjye? Agomba no kuba akuzi rwose, nabimubwiye ambuza kugutahira ubukwe. Kunzi ko numvikana n'abantu benshi ra, uwo muntu we yaba ampora iki? Simbizi rwose, namubajije impamvu ntiyayimbwiye. Ubwo ni ukuzashaka uko duhura tukaganira, naba naramugiriye ikosa ngasaba imbabazi. Wowe se umugabo wawe ninde? Akoraye? Uzi ukuntu natomboye? Umugabo wanjye akora muri banki. Noneho ubwo agomba kuba akorana n'uwanjye. Wawe se ninde ko abakozi bose ba banki mbazi? Undi ntibamumenya atangiye vuba. Yewe wanjye arakuze buhoro ariko arakize. Napfuye kumwemera da, abagabo barabuze. Ariko se wamurangiwe nande? Ni inshuti ya muramu wanjye, nyiri ruriya ruganda mwanyuzeho. Nkeneye kumenya akazina k'umugabo wawe. Nawe ubwo uramubona agiye kuza, isaha yo gusezerana iregereje. Ariko byose murabikorera rimwe? Turabanza kuri komine, kuri paruwasi turajyayo nyuma. Ariko se umugabo wawe yitwa nde? Umutoni wishinyagurira, ndaheranwa ntarawe umugabo wanjye. Ndaheranwa? Ndaheranwa wuhe? Niki se ko numva mutangaye? Wenda turibeshya n'undi bitiranwa. Umuntu wansabye yitwa Ndaheranwa, iwabo ni mu Kinyaga, arakuze ariko si cyane. Atuye ahagana hehe? Genda umva ari uwo tuzi. Atuye hariya mu Muhima. Sinakurahiye. Hariya twasanze biteguye ubukwe? Niba mwitegereje hari n'urusyo. Yo mbega iby'isi, data aho nabikenze kubona mbuza kugutahira ubukwe. Ubu ntugiye wamenya impamvu ya rwa rugendo rwatumaga twubura. Ariko si ubwo muri mu biki? Rekera aho barakoze, ndagushimiye rwose. Ariko se ni iki wansobanuriye? Urakoze untwaye umugabo. Imana imbabarire, Ndaheranwa yaba ari umugabo wawe? Nibyo rwose, Ndaheranwa niwe twasezeranye. Umuto, uzankunde ngukunde, dutsinze ibigeragezo. Sinumva icyo ushaka kuvuga. Hashize igihe kirekire, ariko wagombye kuba ubyibuka. Gerageza kunsobanurira. Niko ye, ntiwibuka ka gasaro k'ibigeragezo? Mbese n'ibyo wavugaga? Ndabyibutse. Ibigeragezo wa mugabo yatubwiraga ni ibingibi. Tugiye kurwanira umugabo nk'uko twarwaniye ka gasaro. Umuto, akira aka gasaro kari akawe. Ubwo si byo, bitewe n'iki? Akira, uzankunde ngukunde, dutsinze ibigeragezo. Ntundakarire bako, kandi ntunyikange. Ndakwifuriza ihirwe ryinshi wowe na Ndaheranwa. Ndaheranwa ni umugabo wawe. Imana izabafashe mubane neza. Bako, none ibyo byaba bigiye kuduteranya. Humura, ibyabaye ntiwari ubizi, nanjye sinari mbizi, byari ibigeragezo. None se ntuzavuga ko nkubujije umugabo? Aho kunyikanga mbabarira, nari ngiye gukora ishyano. Nawe si wowe, n'ubuhemu bwa Ndaheranwa. Yari kuzabyishyura, ariko kubera ko nkunda Umutoni nzamusabira imbabazi. Uriya mubyeyi uje hano se niwe mukuru wawe, ko mbona musa? Iyi niwe yashyashyanaga ngo ubukwe bwanjye bugende neza, none reka aze mukurire inzira ku murima. Niko bako, uracyari hano ntiwamenye ibyabaye? Ni ibiki byabaye? Yambundira arikoze. Yangeze yishe wa muntu. Inkumbi ntikuka. Urantera ubwoba. Ngiye mu kaga gakomeye rwose. Ariko se ni ibiki byabaye? Kuzabyivanamo birakomeye. Uranyicisha amatsiko. Nyangezi yaguweho. Ariko se yabaye iki? Nagenda agorwe rwose, nagende, namugira inama ntiyanyumva. Rwose wabimbwiye. Nyangezi yafunzwe azize ya mbunda. Naho dore ya mashini ngiyi ndayihetse, ngiye kureba aho nyihishe. Ariko se yarezwe nande? Nanjye simuzi rwose. Aho none si wa mugenzi yahoraga yikanga? Nanjye niko nabiketse. Ubu urabyifata mute? Ndatuma kuri Ndaheranwa mubwire ko ubukwe butakibaye. Yewe, nturuhire ubusa, ubukwe bwanjye bwapfuye kare. Bwicwa n'iki? Ndaheranwa afite undi mugore. Ibyo uvuga se wabikuye hehe? Mugenzi wanjye ureba ni umugore wa Ndaheranwa da. Aturutse hehe? Ni wa mushyitsi nari ntegereje cyane. Uyu nawe ni mushiki wa Ndaheranwa. Niko Muto, ni wowe? Ni jyewe. Ni wowe koko? Ni wowe wishe ubukwe bwacu? Ubukwe bwacu koko uranze urabwishe? Nanjye si jyewe, iyo mbimenya simba naje. Kantarama, ibyo byihorere. Ndaheranwa ni umugabo w'Umutoni, nta kindi. Nyamara nawe hari hasigaye akanya gatoya kaba umugabo wawe. Ntibyari kuzampira kuko nari kuzaba mpemukiye Umutoni ntabizi. Ntacyo, komeza abakira abashyitsi, nanjye ngiye kugerageza ndebe ko barekura Nyangezi. Ubigendemo witonze, ikibazo cy'imbunda kiba gikomeye. Ariko ubwo ntimunsobanuriye neza. Niko koko Ndaheranwa yari afite umugore? Nanjye mbimenye nonaha. Ubwo se yadukinaga mu kino kira? Kugeza ubu ntacyo mbiziho. Ntacyo, byakoze byose azabyishyura. Njye ndumva ntacyo nzamukurikiranaho. Nyangezi nafungurwa hazavuka imanza zikomeye. Ariko ndumva atari ngombwa. Yewe, ndibutse turaba tubisubiramo. Ibintu Nyangezi yatanze yitegura ubukwe ntibizapfa ubusa. Ndaheranwa mabwire ibi byiza bimbayeho rwose, ngiye kuzagwamo. Ndahera. Oh, uracyahumeka. Nyange. Komera. Ngize Imana ahubwo barandekuye. Nari nje kugutumira nguze rwose tujye gufatanya kwishima. Tujyane iwanjye. Nyange. Nanjye ndishimye cyane rwose kuba nakurekura. Barandekuye. Ariko banciye ibintu iryaguye. Iryaguye. Wa ntacyo bitwaye. Akatari amagara barahaha. Nuko uzabingiramo, nta uruganda rwanjye rwari kuzahomba. Wihangane ariko nkubwire nkubibabaje. Nkurikise kandi. Guhera uyu munsi sinkiri umukozi wa banki. Ukize ngo iki? Dore ibaruwa inyirukana nyibonye none aha ngaha. Ngutitse iki? Abantu barangambaniye da, ngo sinshoboye akazi. Tugeze ibyago. Ubukwe ni ukuba tubwigijeyo. Nabo bwapfuye. Umukobwa twari twasezeranye yaje. Ndahera. Uzi ko inshuti y'amagini koko? Babara ndakubwira impamvu yabinteye. Nta mbabazi ukwiye. Warampemukiye. Wamuvugishije ibinyoma. Oya. Nyumva rwose nanjye sijye nari nkurikiranywe. Uzi ko nakwishingiye kwa burugumestre? Ko nibasanga ufite undi mugore ari je uzabibazwa. Uzabyishyuzwa. Ubwo urabizi nabyo? Cyakwane nisobanura urasanga nkuye imbabazi. Ubu se burugumestre nari nemereye ko nkuzi neza azongera kunyizira bigenze bite? Erega wumvise ibyanjye wasanga ntari umuhemu cyane. Uri umuhemu, watumye mbeshya amategeko. Oya. Erega kubahiriza amategeko yose birakomeye. Umenye ko uzari ibintu byose nari nateganyirije ubukwe uzabiriha. Ubuse nzabiriha iki ko nta kazi ngifite? Niwanga kubiriha bizabera urubanza rukomeye, nutsindwa ibyawe bigurishwe ku ngufu. Ariko Ese hari icyo? Ariko impinduka twarabanye. Ndacyagutezeho iki? Ihangane, hari ubwo wenda ibi byaba ari ibigeragezo. Urashaka kuvuga iki? Hari ubwo wenda ibi byose byaba bimbereho kugira ngo binyereke ubucuti bwawe. Ubwo rero urashaka kwihagararaho? Reka Nyangezi, ntundakarire cyane, ndaza tubyumvikaneho. Uze ngo ukoze isoni mu maso y'abandi, ahubwo warampemukiye bikomeye. Mwongeye kwirirwa. Wese kandi ndavugiye hanze. Simbona imihanda wa mukozi wawe se. Niko miha bikera. Ni byiza, akiri ibarwa. Ibaruwa se ni iyande? Ni umugabo wigeze gucumbikira uyimpaye. Eh, none se kandi undi wanyandikira? Mbizi, soma urashobora. Reka turebe. Itonde, hari ubwo wenda haba harimo agakiza. Nyange, nimumfashe kwishima. Mbonye akazi muri ni banki y'ishu nakoragamo gukomera. Koko se? Nibyo rwose. Niko nari narasabye akazi kera rero, kera cyane ntaranakumenya rwose. Yewe, ya magambo ntuyiteho da, nagukinishaga. Dore ko Oya, ntacyo bitwaye. Nagukinishaga Ibijye rwose. n'ibigeragezo bibaho da. Ndahera, ahubwo uramenya utabe wanyumvise nabi da, nagukinishaga rwose. Ibyo ari byo byose sinakuzibagirwa ineza wangiriye. Ururimi ni rubi. Yewe, umenye ntirushyire igihe mu mubano wacu rwose. Kareka. Yewe. Twirimbisha uko dushoboye, ariko twabuze umwambaro w'ururimi. Umva, uzi n'ibindi? Ahubwo ngwino iwanjye rwose, umunsi mukuru nkurura uraba ari uwanjye n'uwawe rwose. Nicyo nshaka. Mwe mugendaje. Ngaho mutebuke. Hari ibyo mbanza gutunganya. Ntutinde, ndagutegereje rwose. Ariko se ko nshimye mbonye akazi, Mutoni ndamusaba imbabazi arazimpa? Nyangiza uriya wese azakomeza kunyizera amfashe kwishyura umwenda w'abandi? Kandi ibi byose nabitewe na mugira neza. Mba narakomeje nkisabira amashuri byo gucururiza mu kirere nkabireka. Akazi mbonye se ko ntikazanana nk'uko n'akandi kananiye? Nzagerageza, ariko ahubwo nzasaba kujya kwihugura mu by'ubucuruzi. Sindujanura. Naho ntibambeshya, niwe kukora. Ninde? Yemwe. Komeza uze. Ese muraho? Muraho. Mukomere. Niwe wasuhuzaga? Ni Mwakomera. Ni iki? Ni iki? Narinje hano ngufitiye ubutumwa. Witwa nde? Aha, ndakubwira ikingenza, ndumva izina atari ngombwa. Uraturuka he se? Hano hafi. Uragenzwa n'iki? Narinje kugutahira ubukwe. Ni wowe nde? Nigeze ngutumira se? Ntiwantumiye, ni uko nasanze ari ngombwa kugutahira ubukwe. None ubukwe bwanjye ntibukibaye. Kugeza n'ubu nturanyibuka mbese? Mu by'ukuri ntabwo nkwibuka. Ningwibwira uramenya. None wakwivuga uko utari se? Ndivuga uko nahoze, uramenya. Aho kunyibwira ntibihagije ngo nkumenye. Uko ndi siko nahoze, kandi sinifuza kubaho uko nahoze. Wari iki? Wakoraga iki? Ese bivugiye iki? Yewe, nuko nyibagirwa se sangwa no kunyirengagiza. Uzi nkwirengagiza ubundi nkuzi. Kera ngira umugabo nagarikaga abagabo ngababwira icyo nshaka. Wari umwicanyi se? Sinari umwicanyi, ngira uwo nari we nakoranaga n'ububasha butagaragara. Ariko se ndi wa mugabo we, ibyo byose nturi nakureka nceceke. Bika ibanga ryawe, ariko umenye ko nahoraga n'inshuti ebyiri. Ngacuza imwe ngambika indi, nkubimenye. Ha. Ariko urashaka kuvuga iki? Icyo udashaka kumva. Hari buri ko ntakuzi, impaka ni iziki hagati yanjye nawe? Narinze kugutahira ubukwe, sinarinze kunyuka inabi. Ariko ugomba kuba ufite ikintu ushaka, n'urwitwazo. Erega winshaha, sizo nshahwa rwose. Kiri uwo nari we, nafashaga abantu kugerageza abandi. Erega ibyo umbwira simbyumva. Nyamara muri rya joro twari twashoboye kumvikana. Twari twumvikanyira. Ariko urinde. Yongera amahembe y'inzovu ubumenyi. Uri ariko ndakomeza gushidikanya. Amafaranga naguhaye nizeye ko yagukishije ndakindi. Uri bige urinde. Wishidikanya ninje bigeragezo. Mbabare sinakumenye. Uraho cyane ariko? Ndaho. Ndaje kandi nyishura. Nyishure rwose. Ndibutse rwose, ndibutse. Irengagiza uranyishura. Ndibutse rwose. Cyakora amasezerano ntabwo nayibagiwe. Ubwo wibutse ni byiza rero. Nyishura. Mva ndakubwiza ukuri, ya mafaranga ntacyo yamariye. Ibyo simbyitayeho. Nk'igihe gitari uyu munsi nzakwishyura. Ndagiye. Ejo nzagaruka ngiki gihe. Ngiki gihe. Ye urakoze tuzabonana ejo. Niko wa mugabo. Ndakumva. So washakaga icumbi. Nduramba icumbi gusa. Uramba n'ibindi. Amagambo nkayo niyo yatumye nkwirukana. Ndacyatangazwe n'ukuntu wanyibagiwe ariko. Naba nkuzi se? Urinde. Ha. Erega izina ndasora imaze. Izina si ryo muntu. Izina ni ngumwamba, umuntu asatse yarihindura. Urashaka ko ngufungisha cyangwa? Usase wananyikisha. Niyo nyiturano y'isi. Ariko se ndakuzi. Aho nahuriye nawe. Ha. Tukigura amahembe y'inzovu se. Urinde. Ha. Ya muntu uracayitunze. Ni wowe bige ariko urinde rwose. Ha. Nyitegereza. Muri rya joro ndi wari kunyoberwa. Uri bigeragezo. Ye bigeragezo ninje. Ndaje rero nyishura nta kindi. Ibyo nta kibazo. Yewe, iwanjye urahazi numva nta ngorane. Ndahazi. Noneho ihitirayo. Nginyuze kuri banki kugira ngo nzane amafaranga ndagusanga. Ugiye kuyazana? Ngiye kuyazana rwose. Ariko rero waranduhije. Nanjye ntabwo ari jye. Urumva? Byatewe n'ingorane burya ingorane. Ntacyo bitwaye upfa kunyishura. Amafaranga urayabona rwose. Maze ngigendera. Urayabona. Ngiye mu rugo. Uransangayo. Ndaje mu mwanya. Shabako uwanyereka wa mugabo ngo muhaze impamvu yatubwiye ko aka gasaro araka ibigeragezo. Nanone ndacyatangara uko yabitubwiye niko bigenze. Niba nari nzasigaye abo nazagiye kumusuhuza rwose. Keretse nusubira Inyamasheke ku nkombe z'ikiyaga. Kandi uwo muntu yaratubwiye ko ari umugenzi witungiwe no kugerageza abantu. Nkeka ko ari nawe waduterereje ibigeragezo. Ibyo ari byo byose turabitsinze, ndabona dukwiye kubyibagirwa. Umuto uzambabarire rwose ibyabaye ntibikaduteranye. Ariko se mudaheranwa we arambwira iki rwose? Umuntu ni nkundi nawe ashobora kuba yarahuye n'ibigeragezo. Ibyo koko birashoboka, sinamucira urubanza ntaramwumva. Ngwino dusange abandi. Muramu wanjye yafunguye agiye kutwakira. Ariko ufite muramu wawe w'umuherwe. Buriya yampaye akazi nige mubitsi w'uruganda wabonye. Allo. Nyangezi? Nyangezi wuhe? Mbese niwe mzee? Bite se kandi? Niwe rwose. Yego wiriwe mzee? Ari aho ngaho? Ntava aho turaje tumufate mu kanya. Ni ibintu ki se kandi? Ariko ni ibiki? Bivuge ntacyo bitwaye. Humura nta kibazo. Ndacyategereje kumenya ibyo ari byo. Nayo iri aho ngaho? Ariko rero uracyayifite. Turaje mu mwanya muto. Humura rwose humura. Icara. Nicara bwose ariko ndarengana. Icara witonde, niba urengana turabimenya. Rwose mubyeyi mugerageze kunyumva. Witwa nde? Sinjitwa uko nitwaga. Witwaga nde? Nitwaga Bigeragezo. Usigaye witwa nde? Biragaragaza. Hari urwego rw'ubutegetsi wigeze waka uburenganzira bwo guhindura izina ryawe? Nta na rumwe. Ukomoka mu kihe gihugu? Ibihugu byinshi narabigenje. Ndakubaza aho wavukiye. Navutse mama ari mu rugendo. Uri muzima cyangwa wasaze? Ntacyo ndwaye. Mbwira ubwenegihugu bwawe. Nduye iyi si, mvuka ibihugu byose. Iso ninde? Minshi. Nyoko ninde? Tabo. Ubwoko bwawe? Ngerageza amoko yose. Si ibyo nkubaza, ndashaka kumenya ubwoko bwawe mu Kinyarwanda. Ndi umwirabura mu birabura, ndi umwera mu bera. Ufunzwe kangahe? Sinigeze mfungwa kuko ntigeze mboneka. Uba warafungiwe iki? Nari ngurikiranyweho kuba inshuti y'amagini. Waba uzi umuntu witwa Nyangezi? Ndamuzi. Umuzi uti? Yitwaga Mugiraneza. Niwe wamuhaye imbunda yafatanywe? Simbihakana. Wari uyikuye he? Nari narayiguze n'abasanziro ba Shikaramu. Ngo waba ufite amahembe y'inzovu? Hari kera. Ukoresha ubuhanga bwo kubeshya bihanitse kugira ngo wibe abantu. Barambeshera. Nibyo. Wahaye Nyangezi imbunda ku gahato kugira ngo uzajye ubone uko umwaka amafaranga. Nyangezi se nibwo bimpamya? Ni ubwe. Yewe, kugerageza abantu ni byiza. Urashaka kuvuga iki? Ibyo Nyangezi nshinja byose ndabyemeye. Ubu rero ngiye kugufunga. Ngo wamuhaye n'imashini ikora amafaranga? Ndayandi mahane ntera. Sinyira ibyo umaze kuvuga. Sinzi gusoma. Sinya. Ntacyo nanditse utavuze. Ufunge ibigeragezo, ntiwasohora ibigeragezo. Nicyo nongeraho nta kindi. Ariko ubanza uri umusazi. Unyite uko ubishaka wanshikiriye. Ariko uzi ko ntegeka? Nta kindi ukora kirenze kumfunga. Nongere nkubaze, uri muzima? Ndi muzima rwose. Nagerageza abantu none ndababonye. Wagerageje bande? Abo nagerageje bari kungereza. Hari amasezerano se waba ufitanye na Nyangezi? Amasezerano akomeye cyane. Nkayahe? Mba Nyangezi iriya mbunda twari tumaze kwica umuntu, tumwambuye amafaranga menshi. Nicyo ni icyaha cya kabiri. Mwamwiciye iki? Mwamwiciye he? Twamwiciye Bukavu mu ndambara ya Shikaramu. Amafaranga mwamwambuye mwayagize mute? Amwe niyahaye Nyangezi. Hari nyahamwishwa wa Nyangezi witwaga Ndabamenye, akaba yarihimbye Ndaheranwa. Uremera ko uzabashinja ibyo byaha? Ndaheranwa ararengana. Kubera iki? Muzahane Nyangezi. Dore Nyangezi yari yamusutse ngo amuherekeze kugura amahembe y'inzovu. Byarazi rero ko twagombaga kwica umuntu. Wasezeranye iki na Nyangezi mumaze kwica umuntu? Namuhariye amafaranga, anyemerera ko igihe cyose nzaza mugeraho azaza mba umubare nshaka. Hanyuma se byagenze bite? Yamaze kuyashyikira aranyihisha, yemera kuba mu ishyamba imyaka myinshi kugeza ubwo yahinduye izina. Nitumukurikiranaho ibyo byaha uzamushinja? Cyane rwose. Ngaho rero si. Murakoze. Iyo ntaza nta kubura byari kugenda, abakobwa bari gusigara n'umutima. Ariko ibyo tuba tubyoheye nyibwira ko mwahetse imashini. Nyibwira ko ntuwese ntabwo imashini. Uracyafite umuteto w'abakobwa, none se nari kuyishyira he? Umwanzi arakajya mu kagozi ko yagezweho ibitangaza. Byari ngombwa nyine yuko Mukamana ashaka toni karafutse ngo nta na firigo ihaba barandahiye. Rero ngo nta. N'akagwa ntikajya kabonekayo. Wabufunze ubwo bikaba. None sinari ngiye kuyihisha, hasi nari kwitwara mu ntoki. Abantu mwakize iriya mbunda muracyarurimo kuko yewe Imana iracyabakunda. Mureke twumvikane di. Sigaho duceceke duceceke. Twumvikane. Bavandimwe rero ntimutangazwe nuko duteraniye hano. Nashatse ko duhura kuri uyu mugoroba kugira ngo mwifatanye nanjye mu byishimo. Yewe natwe turishimye rwose, Imana irakarama. Ngaho se nimworohe twumve. Muri make rero mwese muzi byari bibaye. Wumva ndahandi rwose. Imana irakabaho rwose yambabariye. Imana irakabaho rwose aho Imana irakarama rwose. Mwese rero nkaba rwose mbashimiye umwete mwagize mu kuza kwifatanya nanjye hano mu muryango wanjye. Ndabashimiye rwose. Byari ngombwa rwose. Nibyo databuje uravuga neza. Nkomeje mbasaba kuzamfasha kwiyama abantu bamwe bahimba umuntu amazina adafite aho ashingiye. Yewe njyewe nzumva yita databuje Nyangomoke tuzabonana pe. Ariko nimihangane dukomeze twumve. Ndagira ngo mbamenyeshe ko umuntu wantereje ibi byago byose nkizi agatuma nsuhuza umutima buri kanya, agatuma mpindura izina, ngahorana inkeke ubutagoyora, ubu yageze mu maboko ya leta ntazanavamo rwose. Uwo muntu ninde? Uwari wese ntakabeho. Ariko nimuve muri ibyo twumve. Bamwe bari bazi uwo muntu wari we, ndumva mujujura. Twari twarahuriye ubu mu ntambara ya Shikaramu. Yampaye. Yewe Sakaramu we yaraciye ibintu. Ariko nimureke twumve, ariko amatsiko aranyishe. Wa muntu wese yagira ngo iki rwose ndahirana. Ubwo hari mu ijoro ribi ribi, uwo muntu niwe yampaye ku gahata imbunda iyi ngiyi yari inkuziho, amaze kuyikoresha amarorerwa. Mbega inkuru isa n'iyanjye. Databuze se nawe Sakaramu uramuzi? Ariko mu isaha mureke twumve. Nuko rata ndahirana, maze kubona iyo mbunda sinigeze ngira amahoro. Natangiye kujya nihishahisha ngizo za Nyungwe ngizo zahe, yewe mba mu ishyamba nako. Niyo mpamvu wahoraga uri umuntu w'amayobera, bikampangayika umutima cyane ntanazi ibyo ari byo. Ibyo byose biba rero nari najyanye na mwishywa wanjye witwaga Ndabamenye, ariko yatashye azi ko napfuye. Yewe Nyange, rekera aho ngaho, rekera nkubwire. Niki ufashe ute? Ntiwashoboye kumenya. Igihe gishize ni kirekire, narahindutse. Ariko se urinde? Byose byatewe nuko nahinduye izina maze kwimpa impamyabushobozi. Sindumva icyo ushaka kuvuga. Ndakumenyesha ko rigenda bamenye. Yambaye nka zasi. Ndabame. Oh, ni wowe nayobewe. Sinkurenganya, hashize igihe kirekire. Ubu se wari uzi ko nkiriho? Kubeshya ni bibi. Natashye nguhebye. Yo, ntushidikanye rero, nijye mugira neza. Niyise Nyangezi impungu umwenda wabigeragezo. Yewe kuko natashye nzi ko wapfuye. Numvise umuntu ataka ngira ngo niwe uhotowe. Hari habi haragatsira. Hari habi mu ntambara ya Sakaramu. Hari habi. Nyangezi we, Imana ishimwe kumutorogoye. Uhakije amakira. Imana ishimwe rwose. Sinari nzi ko tuzasubira guhura. Natangajwe nuko watashye utaje kureba nibura uko mbaye. Byarantangaje rwose. Yewe bigerageza byanshyizeho iterabwoba, ndatinya niyemeza gutanga njya kuvuga inkuru yawe. Sinakurenganya mwana mama, byose nitwe twabyiteye dukurikiranye umukiro wa vuba nitwi. Ariko Imana ifashe, sinzongera kugenda ijoro nka rya rindi. Ndashimira byimaze umugore wanjye Kantarama rwose, yagize kwihangana kwinshi kandi yambayemo. Nakwishima kurushaho uzirikanye ko ibyo nakoze byose nabiterwaga n'urukundo. Ndibuka ko ntigeze nkwizera, ndibuka ko natekereje kukwica kubera guturumbanywa n'ubwoba. Kantara, ngusabye imbabazi. Nahoraga nifuza ko urumuri rw'urukundo rwirukana igihe cy'amayobera cyari gitwikiriye imibereho yawe. Ayo mayobera si ayandi. Nari nahishiriye ibigeragezo wari warishe umuntu. Nari muri mu mwenda munini, nari ntunze imbunda n'imashini ikora amafaranga. Igihe cyawe mubera nanjye nakigendeyemo, nanjye nahuye ku mafaranga y'amaraso, ibigeragezo yarankurikiranye. Niyo mpamvu se yatumye ugerageza ibidashoboka. Imbere y'abari hano gusaba imbabazi. Ku giti cyanjye ndakubabariye, menye ko ibyo wakoze byose wabitewe n'ibigeragezo. Ndahera, nanjye ngusabye imbabazi. Nari ngutezeho ibitangaza mbitewe n'ibigeragezo. Ntabwo niwe ukwiye kumbabarira, nari ngiye kuzakugondoza kubera ibigeragezo. Nsabye Umutoni imbabazi, nari ngiye kumuhemukira mbitewe n'ibigeragezo. Umutoni na Ndaheranwa n'ibishimye, ntibagitanijwe n'ibigeragezo. Bifurije kuzabana neza, buri wese agahora azirikana ko ntawe ugambanira uwo yashatse. Nizeye ko utagihinyura inkuru y'Agasaro nagutekerereje. Ibyo byose ndishimye ubwo we n'Umutoni mutsinze ibyo bigeragezo. Bakobwa, mwumva, ntiwihebe, uracyari muto kandi uritonda, Imana iguteganyirije iwawe. Ikinshimishije cyane ni uko ibigeragezo bidatumye mpungabanya ihirwe ry'Umutoni na Ndaheranwa. Ndishimye kandi kuba narakubashye uko bikwiye. Maze rero bavandimwe, mukomeze mwidagadure rwose, nta kibuze kwa Nyangezi. Nanjye nifuzaga kubabwira ko mu minsi mikeya nzasezerana n'Umutoni, kuko muri hamwe wese rero nkaba mbatumiye. Oya mutikure rwose, ibintu biriho nta ngorane, ibintu biriho, ibintu biriho rwose. Ariko nizeye ko uzabutuma. Ariko shenge, urumva se nabuzwa n'iki? Ibyatubayeho si jye nawe twabiteye, byatewe n'ibigeragezo. Ariko rero njyewe ndakeka ko byose byatewe na Sakara muriya. Ariko tuza amahanga. Reka twifatire amazi. Niko kurakoze di. Umva, nimukomeze mwizihirwe rwose, nta kibuza, nta kibabuza kwizihirwa, mwidagadure uko mushatse, ibintu biriho. Ariko rero muzamfashe gutsinda abansinde gusa, aribo bampaye ubukungu bwo karindagira. Nyangezi nkize uko ndeshya, nta kibazo kirekire, fata amazi nta ngorane, mpaka n'ejo bundi uzatubona rwose. Ariko mubanze n'ubu ngubu, mubanze mu busasiri mpaka ejo, kugera ejo ndakubwiye. Ntacyo, ubwo dutsinze ibigeragezo. Turabitsinze twese. Bako uzi ko umukobwa w'icyubahiro akatsindwa. Uzi ko Ikinamico.